Icyamamare Aisho Speed yabaje kugera i Kigali asoka ku kibuga cy'indege cya Kigali i Kanombe, yaje mu ndege y'umwihariko ndetse iyo ndege ikimara kumugeza ku kibuga cy'indege yahise asoka mu nzira icamo abanyacyubahiro, arangije atwarwa i Musanze, imodoka zaje kumufata zimujyana i Musanze. Amaje kugera i Musanze ahita aruhukamo, aho yitezwe ko ejo agomba gutangira urugendo rwe mu birunga ndetse akajya gusura ingagi, hanyuma akahava yerekeza i Kigali, aho yitezwe ko agomba gukora urugendo rw'amaguru ndetse agakora n'urugendo rwo kuri moto, agatembera mbere yuko ajya muri Stade Amahoro kureba umukino wa Rayon Sport Rayon Sport ndetse n'indi kipe bizaba bikina w'abagore, ndetse akaza kureba umukino wa Rayon Sport na APR FC nawo akagomba kose kuzahakora, ndetse abafana ba APR na Rayon Sport bashishikariye cyane kujya kureba uyu musore ndetse uyu mwana ukiri muto w'icyamamare cyane. Aisho Speed yageze i Kigali mu ijoro ryo kuwa 9 Mutarama 2026 avuye muri Zambia, asoka ku kibuga cy'indege anyujijwe ahasanzwe haca abanyacyubahiro, ahita akomereza mu karere ka Musanze. Amakuru avuga ko Aisho Speed yageze i Kigali saa 4 z'ijoro zirengaho iminota hafi 40, imodoka zijya kumufata ku kibuga cy'indege mbere yuko bivugwa ko yageze mu Rwanda atari mu ndege rusange. Biravuga ko yageze mu Rwanda atari mu ndege rusange. Yahise yerekeza mu karere ka Musanze aho yaraye mbere yuko azindukira muri parike y'igihugu y'Ibirunga mu gitondo cyo kuri wa 10 Mutarama 2025. Ubu tuvugana ariyo byitezwe ko kuri gahunda azagomba kuva i Musanze yerekeza i Kigali, aho agomba kubanza gutembera mu mujyi gato, harimo n'urugendo agomba gukorera kuri moto, hanyuma akabona kwinjira muri Stade Amahoro aho hari bubere umukino wa Rayon Sport n'indahangarwa wa Women Football Club. Perezida wa Ferwafa Shema Fabrice ubwo yemezaga aya makuru yuko uyu musore agomba kwitabira uyu mukino yagize ati: Aisho Speed aradusurutsa cyane ko nubwo akunda umupira w'amaguru ariko harimo no guha agaciro umupira w'amaguru w'abakobwa. Ni igikorwa cyiza twashimira ababitegura barimo RDB, urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere na Minisiteri ya Sport. Mu karuhuko k'igice cya mbere afite ibyo azakora, ndabibahishiye abazaza kuri Stade Amahoro ejo bazabibona. Kuwa 21 Ukuboza 2025 uyu musore w'imyaka 20 wamamaye cyane kuri YouTube na Twitch nubwo yatangije gahunda ye yise Speed Does Africa Tour, aho atambutsa amashusho imbona nkubone live ari mu bihugu bitandukanye byo kuri uyu mugabane. Aisho Speed nyuma yuko ageze muri Afrika, abazungu navuga abanyamerika ndetse n'abamukurikira baratangaye cyane ko atangiye gusohoka amwe mu mavideo menshi y'abazungu avuga ko batari bazi ko Afrika imeze gutya, batari bazi ko Afrika irimo abantu bazima, bari bazi ko Afrika ari mu ishyamba ndetse n'ahandi. Hatangiye kugaragara amavideo y'abasore n'inkumi barira cyane bavuga ngo mwaradushutse, mwaratubeshye, ntago twari tuzi ko Afrika imeze gutyo. Bamwe batangiye gukumbura Afrika ndetse bamwe bazi ko muri Afrika nta internet ihaba. Bira bihugu by'abazungu rimwe na rimwe biba byarabeshye abantu, bikabesha ko Afrika ari iyo ibihugu bikenye, ni y'intambara, ni y'abambuzi, ntago ari Afrika nyine twebwe tubamo ariyo bavuga. Uretse bamwe na bamwe mu bagenda cyangwa n'abatembera bayizamo, murabuka neza ko na Aisho Speed atangaza ko agiye kuza mu bino bihugu byo muri Afrika. Muri commentaire nyinshi bamubwiraga ko bazamwiba, bashobora kumugirira nabi, ese azahabahute, ese ko ntawe umuzi, ese azakora live stream ziwe gute, ko nta internet ngihaba. Ariko batangajwe no kubona ubwisanzure buri muri Afrika, ubugira ibihugu bimeze neza. Munibuka ko bira bihugu by'abazungu nyine biba byarashizemo abantu politike mbi,
cyane ko n'igihe Aisha Speed yajyaga mu Bushinwa abantu benshi bazi ko mu Bushinwa abaturage babo batisanzura, ko batavuga, ko bayoboye ku gitugu, ariko byaje kuba itandukaniro nyuma yuko Aisha Speed hageze. Birumvikana ko content za Aisha Speed zikora neza kandi zitanga umusaruro mu kwerekana isura nziza y'ibihugu yagiyemo. Isura nziza ayerekana mu buryo butandukanye muri content ye kandi nziza. Ni isomo rikomeye ku rubyiruko nk'uko mbibabwira kuri BN Tech TV ndetse no kuri BN Creator Hub. Uko nkunda kubibabwira, nkunda kubabwira ko urubyiruko dukwiye kujya kuri internet nk'uko uwitwa Bruce Melody yabitangaje akanabivuga, agatangaza ko yakishima mu gihe mu Rwanda natwe social media zaba zitubyarira amafaranga, kuko u Rwanda rwakoze ibintu byinshi ariko social media niho hantu rusigariye tutabona umusaruro kandi twakabaye tuvuga urubyiruko ngo tujya mu biyobyabwenge, ariko urubyiruko ntabwo twakabaye tujya mu biyobyabwenge mu gihe social media zakabaye zikora neza. Ariko kuri BN Creator Hub mbereka n'uburyo mushobora kuzikoresha mu gihe tutarabona ad mu Rwanda, tutaraba monetize mwazino social media, ariko mbere kuko mugomba kubikoresha kandi neza cyane. Rero mu kubibereka uko mugomba kubikoresha kandi neza cyane, ni nayo mpamvu rwose tuba tuvuga ngo ese koko birakwiye ko urubyiruko twishora mu biyobyabwenge, n'ibihari tugomba kubikoresha, gukoresha ibihari ariko tukaniga. Aisha Speed uba waje hano tuba tugomba kumwigiraho ibintu byinshi kandi bitandukanye kuko abifite kandi abikora. Ndagushimiye rero kandi ngushimiye ko wankurikiye ukanankunda. Niba warakanze subscribe kuri BN Empire warakoze cyane, niba ndetse udufollowinga ku mbuga zacu nkoranyambaga naho warakoze cyane, uri umugisha cyane kwa bisa. Niba udufollowinga kwa zino mbuga zacu nkoranyambaga imba ngukunze cyane kandi ndakwishimira. Buriya kudufollowinga ubudusupportinga kuguma no kuduha imbaraga no kuduha support muri rusange. Hanyuma rero ikindi nkumenyesha ko iduka rukumbi ryaguha pièces za telefone ni BN Phone Repair, rukanagukorera phone zawe. Bahamagare kuri 0787155647 bagukorere phone yawe isubire ku murongo. Cyane abantu bari mu ntara Rusizi na Nyamasheke hohe babitaho cyane kandi barabakorera cyane. Phone yawe ufite yibagezeho bagukorere cyane. Turagushimiye rero, tugushimiye. Niba watembereye Rusizi bagane, baragukorera, bakorera mu murenge wa Bugarama aho bita ku Muganza hafi n'uruganda rwa Simerwa, niho bakorera cyane. Uhita basangayo bakagutunganyiriza phone yawe ikajya ku murongo kandi ukongera ugahamagara bikagenda neza. Ngushimira ko udukunda kandi ukanadukurikira ariko ugakuramo amasomo mu nkuru tuguha. Abari ingenzi cyane iyo ukuyemo amasomo natwe biradushimisha kandi bikadufasha. Imana y'imigisha izikomeza ikongerere, izikomeza iguha umugisha. Njyeweho nitwa Mr Bnex Promoter, niko nitwa. Iyo utayirengejeho urabizi ko ritaba ryuzuye. Avoid and play. Tukomeze tubana.